Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Reka dutangire umwaka wa 59. Uyu mwaka wa 59 wabayemo ibintu byinshi cyane byaranze amateka y'u Rwanda ku buryo tudashobora kubiganiraho byose mu kiganiro kimwe, nta n'ubwo twazabiganiraho byose ngo tuzarangize, tuzahitamo iby'ingenzi. Ariko ubu ngubu reka tugerageze kubivuga byose, hanyuma tuzahitamo ibyo twatindaho. Reka ari byinshi kandi bikomeye. Reka uyu mwaka tugabanyemo ibice bibiri bingana. Igice cyo kuva mu kwezi kwa mbere Mutarama kugera mu kwa karindwi Nyakanga. Tugere mu kwa gatandatu. Hanyuma dufata igice cya kabiri gihere mu kwa karindwi ukwezi Kanga kugera mu kwa 12 Ukuboza. Noneho duhera ku gice cya mbere kuva muri Mutarama kugera muri Kamena 1959. Nanone ndahera ku nyandiko zakomeza kuvuga ko bibabaje rwose kuba inama nkuru y'igihugu hakanye ngo nta kibazo kiri mu Rwanda, kandi ibibazo bimeze nabi abantu bose babibona babivuga. Ubwo rero twavuga inyandiko ya Aloyse Munyangaju nanone yasohotse ku itariki ya 30 z'ukwa mbere muri 59, yitwa mu Gifaransa Aspect des problèmes importants au Rwanda Burundi vu par Aloyse Munyangaju. Ibibazo bikomeye mu Rwanda n'Urundi uko Aloyse Munyangaju abibona ku itariki ya 30 z'ukwa mbere. None wakaza inyandiko ebyiri z'uwitwa Gaspari Kimana. Yize mu iseminari Kabgayi, yiga mu iseminari nkuru, avamo cyangwa se baramwirukana sinamenya, hanyuma ajya kwiga mu Bubiligi Université y'i Louvain. Yanditse inyandiko ya mbere rero kuri 15 z'ukwa gatatu muri 59, inyandiko yitwa Plaidoyer pour le menu peuple au Rwanda Burundi, kuvugira rubanda rugufi mu Rwanda no mu Burundi muri iminsi mu Kinyarwanda. Oye yee, ariko ndashaka kugira ngo umbwire abatwumva wenda nawe urabitubwira ibyinshi yabyanditse ari umunyeshuri hano akigana mu Bubiligi. Yego, niyo nyine yari umunyeshuri rwose. Navuga mu Rwanda mu Kinyarwanda hadutse ijambo ryitwa ubuvugizi, sinzi niba ari ryiza cyangwa niba atari ryiza, ariko ni Ikinyarwanda kigeze. Ubu rero umuntu yavuga ngo ubuvugizi, oya, kuvugira rubanda rugufi mu Rwanda no mu Burundi, ubuvugizi ntabwo rirangiyemo. Ubwo turi kuri 15 z'ukwa gatatu 59, hanyuma yandika indi nyandiko mu kwa gatanu k'uwo mwaka yitwa Préalable à l'indépendance du Rwanda Burundi, kuvuga ngo ibyagombye gukorwa kugira ngo u Rwanda n'u Burundi buzagere kuri independence, ku bwigenge. Izi nyandiko nazihisemo kubera ko zanditswe na Gaspari Kimana muri 59 akiri umunyeshuri mu Bubiligi, muri 60 yabaye ministre w'imari finance mu Rwanda kugera muri 68.
sinzi niba yarigaga amategeko cyangwa icungamari mu Bubiligi, ariko ndakeka ko izi nyandiko yanditse muri 59 ziri mu byatumye aba ministre imyaka 9 yose mu Rwanda kuva muri 60 kugera muri 69 kandi muri ministeri imwe, ministeri y'imari. Ikirundi rwandiko rwaranze itangira ry'umwaka wa 59 ni ubutumwa bw'igisibo Musenyeri Andrea Perodin yoherereje abakristu bose bo muri diyosezi ya Kabgayi, icyo gihe yari cyitwa vikariyati. Ariko nk'uko tuzabibona na mugenzi we Aloyizi Bigira Umwami wayoboraga vikariyati ya Nyundo akabishyiraho umukono we ndetse agategeka ko ubwo butumwa busomwa muri paruwasi zose za diyosezi ya Nyundo. Ni ibaruwa yasomye muri paruwasi zose rero za diyosezi ya Nyundo ya yurwa diyosezi zose z'u Rwanda vikariyati zose, ariko ikamamara kimwe na manifeste y'Abahutu. Yaramamaye mu Rwanda, yaramamaye muri Kambirigi, yaramamaye i Burayi, iragenda igera no mu muryango w'abibumbye. Iyi ni inyandiko ikomeye cyane, n'ubu ngubu benshi bakivugaho menshi, ubwo tuzagira icyo tubivugaho nitubona. Oya, ni ukuzayivugaho padiri, kuko ndibuka Musenyeri André Perodin atarapfa rwose bigeze no kumutera iwe mu hantu yari atuye rwose, bavuga ngo yanditse ibintu ngo niwatumye ibintu bidogera, ariko bamuhora iyo nyandiko urimo uvuga. Yego yego, hari n'abagiye kubita urutoki ku bundi ngo yarabacitse ngo yamubona baba baramwishe. Ni ukuvuga ko iyi nyandiko ya Perodin n'ubu ngubu rwose iracyavugisha abantu benshi amagambo menshi, amwe meza andi atari meza. Ni ikintu gikomeye cyabaye mu kwa kabiri 59, kigira intera kimwe n'iya manifeste y'Abahutu. Icya kane ni itegeko teka rya guverineri wa Rwanda Urundi Jean Paul Harwa ryo ku itariki ya 8 z'ukwa gatanu 59 ryemeza ko amashyaka ya politiki ashobora gushingwa guhera ku itariki ya 15 z'ukwa gatandatu 59. Iki kintu kirakomeye nk'uko twigeze kubikomozaho ubushize. Ishyaka rya politiki ni abagabo, abasore, abagore n'inkumi bishyize hamwe kugira ngo bagere ku butegetsi kandi babugumeho. Ubushize twavugaga ko ihame ryo kugera ku butegetsi kubera ko ubusigiwe na so, kubera ko ukomoka mu bwoko ubu n'ubu, iryo hame akabyo kari karangiye. Nicyo gituma iri tegeko teka ari ikintu gikomeye. Niyo mpamvu n'umwami Rwabugiri atangiye kwiyegereza Abahutu. Mama se tuzabyite birya byo mu Kinyarwanda ngo ni ugusaba uwo wimye. Iki rero ni ikintu gikomeye. Ikindi cya gatanu cyaranze intangiriro z'uyu mwaka wa 59 mu Rwanda ni urugendo muri Rwanda Burundi rw'intumwa za Leta y'u Bubiligi mu kwa gatanu. Iryo tsinda baryitaga Groupe de Travail, itsinda rije kugira icyo ryakora
riyobowe na ministre de Schriver wari ushinzwe amakoloni ubwo ni ukuvuga ko ni Buruseli naho bumvaga bombori bombori iri mu Rwanda no mu Burundi ho gato ati reka tujye kureba ibyo bintu uko bimeze. Ikindi kintu cyabaye mu kwa gatandatu k'uyu mwaka ku itariki ya mbere ni inama yiga iby'imari ya Rwanda Urundi. Iyi nama yahuzaga ba bantu twakomeje kuvuga bari bunganiye Harwa ariko ku itariki ya mu kwa gatandatu kwa buri mwaka bigaga iby'imari noneho mu kwa cumi na kabiri bakiga ibindi bintu politiki imibereho myiza y'abaturage n'ibindi. Mu kwa gatandatu igihe bigaga iby'imari ibya politiki babishyiraga ku ruhande ariko uyu munsi ku itariki ya mbere z'ukwa gatandatu 59 kubera umwuka mubi watutumbaga uhereye kuri cya kibazo cy'abahutu n'abatutsi kitakemutse Harwa yabigarutseho ntiyabitindaho hanyuma bajya kwiga ibyerekeranye n'imari. Tugere ku kintu cya karindwi cyaranze igice cya mbere cy'umwaka wa 59 kuri 18 z'ukwa gatandatu 59 Harwa yandikiye Rudahigwa icyo yise ibaruwa ye ya mbere. Ibaruwa ye ya nyuma yandikiye Rudahigwa kuko Rudahigwa yaje kwitaba Imana mu kwa karindwi turabibona mu kanya katarambiranye. Muri iyi baruwa rero yo kuri 18 z'ukwa gatandatu 59 Harwa yasabaga Rudahigwa ko bombi bakoresha ububasha bahabwa n'itegeko kugira ngo babungabunge umutekano mu Rwanda. No mu Burundi hari ibibazo ariko mu Rwanda ho byari bimaze gukabya. Mu Rwanda n'u Burundi mu by'ukuri byari bitandukanye gute n'iki cyabihuzaga n'iki cyabitandukanyaga? Bo ndumva ari byiza kubikomozaho tukabona gukomeza. Mu Rwanda hari Abatutsi, hakaba Abahutu, hakaba n'Abatwa. Amakimbirane akaba akenshi hagati y'Abatutsi n'Abatwa. I Burundi hagati y'Abatutsi n'Abahutu. N'Abahutu. Merci. I Burundi hari ibice bibiri. Abitwa abezi n'abatari. Abezi bakomokaga cyangwa se bibumbiraga iruhande ku bitekerezo by'umwami Mwezi Gisabo. Ariko mu bezi hakaba Abatutsi, Abaganwa, Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa nako amoko yose akabamo. Noneho hakaba ikindi gice cyitwa Abatari cyari kiyobowe n'abo mu muryango wa Baranya. Noneho muri icyo gice nacyo hakabamo Abatutsi, Abaganwa, Abahutu n'Abatwa. Urumva ariko rero bitandukanye n'ibyo mu Rwanda. Niyo mpamvu mbere y'ubwigenge i Burundi ibintu byasaga naho bimeze neza bo nta na revolution bakeneye kugira ngo bagere ku bwigenge, naho mu Rwanda byari ibindi bindi. Icyo gitandukanyirizo hagati y'u Rwanda n'u Burundi naragikunze, uretse ko mu Burundi nyuma y'ubwigenge byadogereye kugera muri za 72 kugeza muri za 93. Yewe amateka y'ibiriya bihugu byacu ni agahinda. Ntabwo nshobora kuvuga ngo ni mabi ngo ibihugu byacu byagize amateka mabi. Kuvuga ngo amateka mabi ni ukwivuma. Amateka yacu yagize
byiza cyane ariko harimo nibibabaje ariko nta wavuga ngo amateka mabi burige ngo amateka mabi n'ukwikurira umuvumo reka tugere ku cyamunani rero cyaranze igice cya mbere cy'umwaka wa mbere w'umwaka wa 59 mu Rwanda kugeza ubu tubonye uruhando ari mu rwego rw'ibitekerezo n'inyandiko n'amabaruwa no gukomeza guhatana no gukomeza mu byerekeranye n'ibitekerezo ariko ku rundi ruhande hari ibipapuro bidasinye ibibaruwa ibi bita mu gifaransa tract ariko byabaga bisinye n'abantu biyita ngo abataba u Rwanda biteza umwuka mubi hakaba n'udutsiko tw'abagabo n'insoresore zitwaraga gisirikare nyuma y'ukwa mbere nyuma y'itariki ya mbere z'ukwa 11 muri 59 utwo dutsiko twatangiye kwiyita ingabo z'umwami ariko na mbere y'itariki ya mbere ubu turi mu kwezi kwa gatandatu turi muri 59 igitangira utwo dutsiko tw'abagabo n'insoresore zitwaraga gisirikari zibasiraga abahutu muri rusange cyane cyane abake bari baragize amahirwe yo kwiga aho zibabonye hose iki gihe ngo umugabo Dr. Ntawumvura Vena abantu benshi bazi cyangwa bumvise n'uwaracyari uretse kwa kuze cyane Imana imumu yari wungirije muganga assistant médical ku Gikongoro ariko yasabye kwegura kuko abo batabazi b'u Rwanda bari bamumereye nabi kandi nta kindi yakoraga nuko yari umuntu wize gusa ahubwo kubyere ubuvuzi abantu bose baramushimaga ndetse n'abakoloni ku buryo kaminuza ivutse niwe munyeshuri wa mbere ajya mu ishami ry'ubuvuzi iruhande muri kaminuza y'u Rwanda ubwo rero izo ariko naguciye mu ijambo padiri naguciye mu ijambo burya amateka n'igitangaza rwose namubonye mu myaka yashize igihe bashakaga guhindura itegeko nshinga rwose ariwe wikoreye ibiseke ndetse icyo gihe avuga ko Kagame asa n'Imana kwa nka Yesu usanga amateka nyine wa mugani burya kumenya amateka ni byiza ngira ngo nkugo Dr. Ntawumvura wamusubiza muri amateka y'inyuma ese mama yariguraga yewe nibirebire wa mugani wagira wasubira burya mu kinyarwanda baravuga ngo wasubira mu yinzu cy'ubuki ntibwaribwa tubonye ko abo batabazi b'u Rwanda bikomaga ukitwa umuhutu wese cyagize amahirwe yo kwiga impirimbanyi zirya dukunze kuvuga muri iyi minsi nabo agati mwe mushyigikiye bariya abantu abayoboke n'abakunzi b'izo mpirimbanyi bakabakubita bakabuza gukora imirimo yabo bakabangamira ibikorwa bya leta nko gukingira abantu cyangwa se gukingira amatungo kujya guhugura abaturage mu by'ubuhinzi no gusenya ibikorwa by'amashyambere turi mu mwaka wa 59 ugitangira rwose cyari kigamijwe n'iki n'izo nyangabirama kwari ukwerekana mu muryango w'abibumbye ko ababiri bananiwe ko ntacyo bashoboye noneho bakagira bati umuryango w'abibumbye nuduhe ubasha bwo kugarura umutekano twebwe muri iki gihugu kuko murabona ababirigi kabananiye zari gushimikwa kandi zo ntagondwa nuko abahutu barakaye
nabo bagafata intwaro hanyuma rero izo ngabo abo batabazi b'u Rwanda kuko bo bari bararangije kwitegura intambara ngo bakoraga nk'uko ingabo z'umwami zakoraga mbere y'uko abakoloni bagera mu gihugu nako bashakaga ko umuriro waka ikibabaje rero nk'uko ngo umwami Rudahigwa yari inyuma y'ibyose iperereza ryaba ry'Ububiligi ryaragaga rikamenya aho biri kuva n'aho biri kujya noneho rero batatabara ngo basekure ngo bashyando aba batabazi b'u Rwanda bakagira bakibwira ko Ababiligi bafite intege nke cyangwa se ko bagize ubwoba naho bari kwitonda bareba iy'ibintu bishya noneho hari icyo ushaka kumbaza oya komeza icyo umuntu yavugaho nuko ibyo urabo kubita abantu twebwe hano mu Bubiligi bahora badukubita hari abantu bateye b'intore baza bakakubikira bagakubita rwose baherutse gukubita wanyuma bakubise ni metre twagira mu nguni noso bamusanze hariya rwose yagiye kwiyogoshesha hariya aho bita matonge asohotsemo kandi yari yagiye kwiyogoshesha mu bantu b'abanyarwanda ariko ba Kigali asohotsemo agaco baramukubita rwose umunwa bari bawuciye kubera amakofe bamutwara telefoni iyo twakoze imyigaragambyo naho hari uduce twabo nkaho bameze nkaho batabazi b'u Rwanda rwose nibyo mpora nkubwira n'amateka yisubiramo ndagira ko nakantu nanyujije mu n'ubu muracyakubitwa n'ubu turacyakubitwa mwese ni kabiri twagiye Amsterdam nirahe Kagame yaje n'ubundi baradukubita rwose batuhindamo ubudehe hariya n'ubundi kuri ture taxi Kagame ngira ngo hajeze nk'imyaka ibiri naho baradukubise bakakwibukira bakagukubita rwose by'intangarugero twigeze kujya Igamba bafata Metre Ruyenzi baramukubita rwose bamugira intere abo batabazi b'u Rwanda baradutse inahangaha mu Bubiligi no muri ibyo bihugu urumva mu Buhorandi hehe icyo gihe Buhorandi ho rwose na n'uyu munyamakuru wo kuri VTR ya televiziyo y'abafurama witwa Peter Verlinden baramufashe bamwambura kamera hagombye ko biba nk'ikibazo diplomatike baravuga bati ibi bintu n'ibiki bayimushubije nta nkuru rwose oya abo batabazi b'u Rwanda barahari hano ubwo rero ndizera ko Ababiligi bari kubigenza nk'uko babigenje imyaka cyangwa se muri za filime z'igipolisi tujya tubona ugasanga abapolisi bazi umuntu uri gukora icyaha bakamureka agakomeza akagikora ariko bategereje kuzamufatana igihanga bategereje kuzamufatana ikimenyetso kitagirwa impaka twizere ko ari uko bameze n'ubundi umugabo wiyizeye ntahutiraho icyakora birantangaje reka dukomeze rero tubije ku byaranze igice cya kabiri cy'umwaka wa 59 kuva mu kwezi kwa karindwi nyakanga kugera mu kwa 12 Ukuboza. Icya mbere ni urupfu rutunguranye rw'umwami Rudahigwa kuri 25 z'ukwa karindwi i Bujumbura. Icya kabiri ni ishyingurwa rye i Mwima n'ishyirwaho rya Ndahindurwa Kigeli wa gatanu Ndahindurwa Yohani Batisita wamusimbuye ku ngoma kuri 28 z'ukwa karindwi. Ntihagire utangazwa n'uko ishyingurwa rya Rudahigwa rishyize hamwe n'ishyirwaho rya Ndahindurwa byombi byabereye kimwe i Mwima.
nabyo tuzabigarukaho byari ibintu bibabaje cyane kuko umwami yapfuye ariko bibabaje cyane kubera kuntu zantagonzi zitwaye neza neza aho ngaho imwima ubanza benshi babizi ariko bidukabokera tuzabicengera icya gatatu ku itariki ya 29 z'ukwa 8 1959 igisubizo abepiskopi bigira umwami Aloisi na Perodin André bahaye ibaruwa ya gitera yo kuri 27 z'ukwa 10 1958 mu by'ukuri hari hasigaye amezi abiri gusa ngo umwaka urangire ibaruwa yabazaga ibya Karinga yandikiye Perodin ariko abepiskopi bashubije bombi kuko ikibazo cyarebaga u Rwanda rwose ingoma Karinga yari ingoma iranga abanyiginya kandi umwami yari umwami w'u Rwanda rwose abepiskopi rero bashubirije hamwe icya kane ni ishingwa ry'amashyaka ya politiki n'itangazwa ry'imigabo n'imigambi ya buri shyaka manifeste ya buri shyaka ubu turi hagati y'ukwa 9 n'ukwa 10 muri 59 hakaza inama za mitingi z'ayo mashyaka ariko umwihariko ukaba mitingi y'ishyaka rya runari zo iyo mitingi zabaga ari injyana muntu ikiruta iyo wabonaga kwari uko wava mu nzira naho ubundi benshi barakubitirwaga kugera hafi no gupfa hanyuma rero icya gatandatu cyaranze izi mpera z'umwaka wa 59 mu Rwanda ni ukunangira k'umwami mushya ndahindurwa kunangira pe yanga kujya i Buruseli mu Bubiligi aho we n'umwami w'u Burundi mwambutsa wa kane bangira icenge bari batumiwe n'umwami Baudouin wa mbere w'u Bubiligi akaba yari yabatumiye kugira ngo bungurane ibitekerezo ku mushinga leta y'u Bubiligi yari ifite wo kugena intambwe zose zizaranga urugendo rw'ibyo bihugu byombi u Rwanda n'u Burundi mu nzira igana ubwigenge ndahindwa yanze kujyayo Padiri Alexis Kagame nta kwatagisi ubanza no gupfukama yarapfukamye ndahindwa yanze kujyayo Harwa nta kwatagisi ati yewe umwami si umuntu ubona yiba wari utumiwe na leta y'u Bubiligi ariko kuba ari umwami wagutumiye nta mpamvu n'imwe ushobora kubona yo kutajyayo ndahindurwa ntabwo yagiyeyo kandi inama yabo yari uko yari yo kwiga uko u Rwanda n'u Burundi bizagenda kugeza bigeze ku bwigenge ubwo rero ibyemezo bireba ejo hazaza h'u Rwanda byafashwe umwami warwo adahari nta n'undi umuhagarariye ibyo byari byarigeze kuba no kuri sekuru Musinga amateka agenda yusubiramo mugani wawe uko kunangira kwabaye ikintu gikomeye rero kwabaye icyasha mu by'ukuri ariko yongeraho ibindi icya karindwi rero ku itariki ya mbere zo kwa 11 1959 nisagarirwa mu by'Imana muri Gitarama rya suru shef Dominico Mbonyumutwa ryakomye imbarutso
ya revolution mu Rwanda muri 59. Ubwo rero ni za ngabo z'umwami, ni ba batabazi b'u Rwanda, ni za ntagondwa zo muri Runari, ni za ku itariki ya mbere z'ukwa 11 basagariye Mbonyumutwa baba bakomye imbarutso ya revolution yo mu Rwanda. Ku itariki ya 10 z'ukwa 11 59, icyo gihe mu Rwanda ibintu byaracikaga ku buryo Abanyarwanda batashoboye kumenya, ariko barabimenye, ariko ntabwo bashoboye kubyitaho, bari mu bindi amatangazo abiri ari mu Rwanda yasohotse uwo munsi ku itariki ya 10 z'ukwa 11. Irya mbere ni irya Leta y'Ububiligi rigena intambwe zizaranga urugendo rw'ibihugu bya u Rwanda n'u Burundi bigana ubwigenge. Ya nama ndahindurwa yanze kujyamo. Irindi tangazo ni rya Papa Yohani wa 23 ryashyiragaho inzego bwite z'ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika muri Congo, mu Rwanda no mu Burundi. Ni ukuvuga ko ibyitwa vikariyati byari bihindutse diyosezi. Abitwaga abavikera apostolike bose tubita abasenyeri ya episkopi, perodin, bigira umwami n'abandi b'i Burundi, noneho bari babaye episkopi ntabwo bari bagikomeje kwitwa abavikera apostolike. Ni ukuvuga ko bari bahawe ububasha bwo kuyobora Kiliziya bashinzwe Roma itabari hejuru. Ariko mbere y'iyi tariki ubundi bari bacungagwa na Roma. Ngibyo rero ibintu byaranze umwaka 59 ni byinshi, ntabwo dushobora kubiganiraho byose, tuzafata iby'ingenzi kandi iby'ingenzi tuzabirangirwa n'imbuto byeze mu myaka ikurikiraho. Ariko padi, mbere ko uhitamo ingingo zo gusesengura, ikintu navuga ni uko muri icyo gihe usanga Kiliziya Gatolika n'abapadiri basaga naho bafite imbaraga nyinshi zo kuvuga ibitagenda barengera abaturage. Ese izo nshingano Kiliziya wagira ngo ntikizitaho cyane muri iki gihe, usanga akarengane kabaye gaceceka? Ese byaba nange ngo byabiterwa n'iki, wenda nacyo cyaba ikiganiro, ariko nagira ngo nabyo umuntu wenda ntituzabona kanya uzanyutse tubikoreho ikiganiro, birashoboka nabyo? Birashoboka. Izo nshingano nubwo zaba zidakurikizwa ziracyariho, ntawegeza zikuraho. Hari amagambo meza avugwa mu itanga ry'ubusaserdoti. Itanga ry'ubusaserdoti ni umuhango mwiza cyane. Rero hari aho umupisikopi agera akavuga ati bene aba bahawe ubusaserdoti nibo ba mbere bashinzwe kugira icyo bakora igishoboka cyose kugira ngo imigisha ugere abantu ibagereho. Nibo batanga amagara yabo kugira ngo abandi bantu bagire umunezero. Nibo bamagana ibibi byose. Ayo magambo wenda ubutaha nazabanyafite ni ibintu byiza cyane. Izo nshingano ziracyariho nubwo zishobora kuba zidakurikizwa, ariko nakaga umuntu wihaye Imana abasezeranya no kuba yapfira abashinzwe.